Imodoka icara hasi nyine, icara hasi we, icara hasi nyine, hasi, hasi we, hasi, hasi we, hasi, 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 amuri wecha. Bigenze gute? Harimo iki? Harimo iki? Iyi ni yawe. Ubundi we. Kera tuzengere ndana bitatu bantu. Icara hasi we. Nta kintu cyakirimo burya, wari kwiba n'ubusa, wari kwiba n'ubusa, nta kintu kinarimo. Mperutse kwibwa n'igisambo bita Mati. Aba nibo batumaze abangana. No. Ubu nari ko nzamuye nk'ipinda, kumbi sha ni ukuhabona gutyo mugenda gusa, ni za mayibobo gusa. Ohereza agatebe. Mada wicara, akira utu tuntu tutunkirira aho ngaho, utwo mbashije kubona. Ako gatebe kandi ukumva aha njye ndi kwagurisha niza ako gatebe. Urakoze cyane madamu. Uyu ni umufasha wanjye uyu nguyu. Muraho neza madamu. Uri kumva, ngiye hano ngaha ndi gushakamo umumama amafaranga, dore nifite ibibazo, inka yanjye iherutse kurwara ejo bundi. Birumvikana. Ubu ndi gushaka umuntu wanzanira umutarya, nimba umwagoronome. Yego. Uri kumva, ubu njye ndashakamo miliyoni 3 hano ngaha rwose. Miliyoni 3 ni nyinshi wa mugabo. Izina ry'Imana. Ku izina. Akaba no mu mujyi ko mufite amafaranga madamu. Aba ni ba bakinnyi bo muri za peri, bamwe za Mukura, abo ngabo bo mu mujyi. Ikintu ntabwo ari Cyangwa se ikibazo. nk'umugisha kuba tumubonye uyu nguyu. Miliyoni 3 rwose nayo ngayo, ibyo nkubwira ni ukuri. Gukina ntabwo ari ikibazo, ikipe si eh. ikibazo. Ahubwo Ikibazo se ni urampa icy'amafaranga angahe? twumvikana. Uraduha angahe? Hano ndaguha nka miliyoni 1 yose. Inka yanjye. Miliyoni 1 ko ari makenyara? Ni miliyoni 1. Ariko uramutse ushatse ikibanza cy'ayo ngayo Yego. kimeze neza kandi nabwo Ndakumva cyane. si muba mushaka ahantu hatuje. Heza cyane. Miliyoni 1 ngewe ntahakubonera, ariko atari ahangaha rwose. Naho hehe se wa mugabo we ko Ni nari ino nakoze hano muri izi karitsiye, nk'irya kwa Gasupari, Mm. ikibanza kiraboneka, sinkubeshyera iki. Ko nari nakunze isiki cyawe. Ikibazo ni amafaranga, twapfa ibindi, ikibazo ni amafaranga. Amafaranga uri kwaka ni menshi wa mugabo. Ariko rero ntaza no gupfa ibindi, wandebera ka gakaramu njya akansigira nimero, ntakibona nkagira gutya nkaguhamagara. Byaba ari Hari byiza icyo cyane bitwaye? kurushaho kabisa. Girira ndeba agakaramu cyangwa unize kuri ya telefone yawe bekizemo utu tunimero nayisizeho ku katajeri. Ese nkaguha iyanjye se ukazishyiramo? Cyataki sinjya amenya kubikoresha, nyamara nigeze kugikoresha kimwe ariko nabonye bipfa ubusa. Kaba koroshye wa mugabo. Urakoze cyane, uri kumva akadore ibi nibyo njye mbasha. Yewe nzaguhamagare nabonye icyo kibanza kimeze neza, maze nawe uze wihaye. Reka guturana n'abakire ni byiza. Byaba Yamaye byiza inka cyane. yanjye, murakoze cyane. Sawa kabisa. Cyangwa nakandikaho na aperi cyangwa za Mukura. Byose ni ibyo ngibyo. Nibyo, reka Izina ryanjye. reka nkurenze hano ngaha. Yego. Ubwo ngubwo ngewe icyo nzi cyo ndakishaka. Yego. Vuba nzabona aho ngiye agatama kanjye niho byaba agasuru. Wayumvisha y'abanyamujyi. Ha! Kwa hantu ngo miliyoni zingahe, ngo sinzi, ngo ibihumbi n'ibihumbagiza. Sha, nta munyamujyi, ni ukumva bavuga abanyamujyi gusa. Ahubwo se nta kintu mwatetse? Ntacyo. Ko bikaze. Reba abanyamujyi, kuva ukuntu umuntu aba mu mujyi arareba aha hantu agashaka kuduhereza ku izina ry'Imana miliyoni 1 se maze kuhatangaye. Oya rwose, niyo waba ukennye wazarindira ugareba ko Imana idasubiriza igihe. Ndakubeshyera iki? Ariko ugeze ukata ngo ujye hari inyuma ubwiherero, ya pusi yagiye yanutse. Ahubwo ibyo ukora byose ugire ushaka ahantu ujya kwijurira, dore abayobozi bavuye hano. Uvuye hano? Cyane rwose. Ndahitaye, ndahitaye. Iriya nturo rega yari ndiriye inkoko, ntibura kuyikubita ikintu cy'umutwe ngo nyirambike hari inkoko yanjye. Nyine Nimba shaka nyibuze ahantu ujya kuyijugunya. Ndabigirane, nta kibazo. Ariko si hari ikarito mperuka kuzanamo ibijumbara? Ibi birahari. Yindebere basi noneho nyishyire bakone n'umunuko ifite, umunuko ifite. Iravuye ihakure. Aha nshobora kuva hano nanjye njya kwipimisha iby'amazuru kuko eba birakaze. Hakira. Tuzi kamara mbikora. Mbona muheti nuko iti. Umva kanyiti iyo ngiyo ugishaka. Noneho wallahi vigitejemo zombi. Aho mfata gasi, reka mbatere story mwa bintu. Ejo bundi mpure n'akadege, urumva? Ariko bro, numvise ngo wararaburije. Abyihorere, wala akaguko gakobwa ngasanga ni sakame, nzi ko harimo n'ibicaye n'agafone. Mwana narakubiswe. Akira ale subiswe rafiki yangu. Byaganje. Wallahi nakubiswe inkoni, ngire ngo se harimo iki? Ngiye kureba asanga habe n'igiceri cy'icumi. Ahubwo bagukubise za nkoni wakubita ibikakuru. Ari ceceka, abantu bose uravuga urabizi sha mwana. Ndakubwiye ati ni ukabona gusa kimarinze n'ubumaneke kigize akantu ka danje bafite iki za corona buba bwararwaye ku izina ry'Imana. Ngenda kubwira uriya mudeyi ibintu yankoreye. Ako sura abantu tuzahurira. Wowe uzaba wirebera mwana. Ngo ziriya nkoni bazigukubita. Ngo se ndabura mwana ku gafone kawe se urakitiza se witwa? Aka ngaka mani maze kugakura ahantu. Oya we, ngo mvumubwira ngiye mfite umuntu aka gafone ahita akagura akaguca ukabona gutya. Yatanga ifunguro rifatika. Izi mushira. Adamu wese ubizi abakiramo afite. Ngayibaze noneho nyinishije. We ndabura, ahubwo we ngushakira umukiriya. Umva si yazane nyine. Ufite gahunda se? Uragwa amangahe? Mpite muhamagara aka kanya Sa noneho. 35 se? Ah, nawe ujye ugabanya. Aya 35 ntabwo yazitanga. Transege zigi si iyi fone wayijyana mu murima ukayirisha. Nabyihorere mwana, we ndabwira ibiceri bifatika mpite muhamagara. Mva Njye man. Nyirabura Ko ashaka. mbona wowe watanze boro umuntu akazana amalare. Watanze iyo yawe. Hari sinjya hinda mu Zino mayira. phone. We ndabura mbwira. Izi marato nayiriyeho. We mbwira ngushakire umukino wangahe? Aya nyuma. Eh. Nazana 32. Cyakora nawe uri indwanyi. 25 urayafata ngiye muhamagara kana. Manuka ukarizuka ngiye ngushakire umukiriya mwana. Wowe muzane ntare. Wangahe se ushaka? Si ya yandi. Angahe se? Sinaguze ukuntu ntabwo uzimenyereye do. Oya, izi telefone ngiye ndazizi man, HTC izi telefone ndazizi. Icyakora ikintu ifite, ifoto yayo ndayemera cyane. Ariko ibindi byose. Sikingi wayikoresha kamera yo mu bukwe. Angahe rero? Ndabura mpite mubwira 35. Kamushakire wa 25. Ah, se 25. Aka kangiye ikirenge mu mugiye bamufite arazwi. Siko ayo mafaranga akicira kuri konti akavayamo ashize. Umva man. Ufite gahunda cyane gahunda. Guamo Phone man ndayifite. 25 ni sawa man, guamo 4. Dusohotse uremera gukomaho? Ntabwo ndi bugure We ngende. ntabyo we muraziranye wagenda ukamugura Umva n'akabyera witinya aho ngaho man, imbere. ubyemeze fresh man. 25 urayarya? Kora bizima ntare. Ah, reka nze nguhamagarire umukiriya. Ariko man, murabona ngo iki giteme ni kiri mu kazi se? Iki yese mwana. Iki giteme. Mama uracyacu. Iki ni iki kiri kutwereka mwana? Igiteme cya Kutwereke ngo ino foto yewe. Ireba cyakora wowe uru rwaganje cyakora ruri mu kazi. Izina ry'Imana uru rwaganje ruri mu kazi. Ariko Ahubwo se ndabura. Siko ngo kugeza na n'ubu ngubu corona itaragaragara muri Jamaica bivuze iki? Umva bro, werekana Ubwo nabyo ibintu man. urabizi. Ibyo bintu bya corona muri kuvuga, corona ni nka grippe man. Ariko muri Jamaica ntiragaragara. Umva mama. Reba boro mwana iciye. Reba iriya karito none iciye. Reba uriya rukiri rufite iriya boro mwana. Dufatira dore twa twanakubiswe mwa bintu mwe. Uriya muzigo uducitse hano twazarya ikiriho kuva mu gitondo kuva saa amasaha nta Bibiliya ati ubuze ubwenge Imana iramuta. Izina ry'Imana. Aho kugira ngo Imana izadute. Aho kugira ngo Imana izadute, kuryama twe tuzatabanje noneho. Agira uwo yegera imbere ngenda ahita Uri tayari se mwana? agira uwo umubaza. Umva wowe, kankwereka, reka nkwereke ukuntu ugiye kugenda. Ngenda ndaje inyuma yanjye. Yanjye inyuma yawe, sibyo? Noneho uyu nguyu we atakizenguruka kiriya gisaza, urumva akikimara kugica inyuma, Fo. Akazi ko tuba twakarangije. Kandi muzane ubugoryi hano bwa mwana, mumbabarire kabisa. Oya, mu rugo ndahageze, ariko wari ukoze kabisa. Nahageze, wari ukoze kabisa, naribi kabisa. Ah, boss wanjye. Ingegera gusa we, yewe we. Buriya rero ngo bizi ngo harimo akantu gafatika. Byahese sha. Gende namwe mwicwe n'uwo munuko mwangunze umwe. Yewe. Umva, iyi boro ni paso paso. Umva, banza urindire man. Yagiye. Abo boss nawe tugeze kure bigangana ntabwo yatukurikira. Bose uno musaza yasimbuka ino mikingo yose isimbutse. Ariko mwana, hano hantu ko numva ari kunuka mwana? Si bimwe byanyu byo gutaha mutangiye kwisurisha. Hano ahantu turi Oya man. Adamu, nawe uri gusura. Mureke Oya, Adamu, blague nawe uri man, gusura, byose man. ni ibiki muri kwivugisha Izina man? ry'Imana, uri gusura. Umva umwanya uri kutugendana man, reba boro, fungura boro mbere. Tuvare ifunguro boro kwa tuba turebe kwanza. Ariko ndebera wa musaza noneho. Ariko yajyaga zarura ko ziba y'Imana. Rebera izina ry'Imana shaboro ubu tuzaniye. Ahubwo se ni icyo ubu dukora, izina ry'Imana. Yakoresha mwana urimbwa kabisa. Ubu ni ibicuma mu. Ako man, cyangwa wadutuburiye man. Wapi, tutuzanye? Umurasha ko yabeshye. Tuzanye. Turabureje izina ry'Imana. Reba n'ibintu tuzaniye, izina ry'Imana. Ubu ibi ni ibiki ubu dukoreye? Ipusi. Rwa rubosi twageraga rero n'umuntu ufite amafaranga, rwakuntu rwari rubyibushye n'inda, nayo nzi ko ari na boro nzima dufashe. Cyakora sha mwami, ino minsi mfite umwaka, izina ry'Imana Adamu. Si ibyo kubabeshya, ejo munsi naguze za stories za ka gakobwa. Ngafate mbona ari agasakoshi kazima, mvuga ati hano harimo akarezo n'ibiceri. Nasanzemo iki se? Urangije Habe uraburiza. n'igiceri cy'icuma, abaswera barankubise mani, barandaburije. Dore ni gutyo mu gitondo nabyutse kare simfashe bosi ikofi do bose yaremeye iki mwadondebera, nasanze habe n'igiceri cy'icumi. Ya mwari, ibi bintu byagiye kubivamo mwana. Umva bro. Akazi ndakabasigiye Umva Adamu. bro. Izina ry'Imana. Umva. Buri munsi uko mgiye mu nce Umva wallahi bro. nta kintu usarura. Buri munsi uko Ikintu njya ahantu nk'iki. sinsarura. Ubuze ibi ni ibiki mwana? Bro, Oya. ikintu nk'iki ni umwaka man. Nta mpamvu yo Adamu, kuguma muri aka kazi. Turekane nabyo man. Yewe ndabiretse kabisa. Ipusi, ibi ni ibiki koko? Mugane abeshana n'umwaka kabisa, inshuro imwe, ebyiri, eshatu, bitabaye kuri umwe, kuri babiri, twese. Tubigenze gute se mwana? Nundi twaraburije. Umva bro, Ndabeshya? twicanire man. Ngiye gusa Nundi sinzasubira muri aka twaraburije. kazi. Umva, ngenda twaraburije. gasoje. Ali. Nundi womba homboka mwana. Womba homboka, nta mpamvu yo kuguma muri aka kazi. Nta mpamvu muri ibintu nk'ibyo mwanda. Turekure twigendere Reka mwana. twicanire man. Twigendere sha mu rwanjye. Umva ahubwo turebe ukuntu dutegeka utundi tuzi, ibi turekane nabyo tu. Gahunda kujya mu myuga.